kandi ndabona turi busimbukane nkaguhereza mikrofone yawe kubera iki mbivuze. Zari ni muntu kikuzima bwawe? Zari ahubwo wimbaza ngo Zari mununze mu gihugu mutamfite nje ndi diaspora. Buriya yego mu diaspora mu buryo ndi diaspora ndi ambassadeur w'Imana kuri iyi si. Icyo ni kimwe. Yego. Icya kabiri ninje muntu mu diaspora ujya mu ijuru nkavugana n'Imana ikama makuru nkaza kuyarocingira isi yose. Uremewe kubera ko reka nkubwize ukuri abantu dore impamvu abantu bakomeretse Ben ni ibintu bibiri. Bahuye n'abantu badakwiye guhura nabo barabahimukira. Kabiri bizera abantu badakwiye kwizera. Abantu batinze batereta abantu no kugira ngo batinde batereta Imana. Manase nturi pasiteri ndabikubwiye wimitswe nande. Manase yimitswe nande. We avuga ko buriya nabonye kira kiganiro ndavuga nabazimu bavuye kuzimu bahagurutse. Karakana ahubwo gafite ibisazi. Wowe urigana umwuka wera. Nta muntu ujya wigana umwuka wera ngo uhimba himbire. Kira cyaho buriya Manase yakoze n'uriya mwana bakita gutuka umwuka wera. Cyamaye kandi gutuka umwuka wera ntibibabarirwa. Warakenyuka ahubwo Imana yaragukubita urushyi ukajoga inyo nka Herode. Bivuze ngo babuze ijuru abantu batazaba. Abantu ibintu bari gukina nabyo barabizi. Bazi ibintu Imana yakoze ejo bundi. Ibintu yakoreye Nebukadinezari. Numva abadayimoni umuzima atangiye kumuvugiramo. Yego. Wa muzimu burindi ngo nitwa ngo Sipesiyoza. Sipesiyoza wa hehe ngo ikibungo. Yego. Mupfana iki ndi nyirakuru wamusize mu gisenge. Wakoresheje iki umusatsi we. Ndikoreba Savien ndavuga ngo yibeshya mukuru ndiye ko ari binamusiga. Kugira ngo wemere ko ndi umuhanuzi. Manase ibi nabyumva abazimu bazamutera zanuke. Nimuvuga ko ari pasiteri se. Ubu pasiteri bwe muzabubona. Icyo ni ikimenyetso cya we peti cyo bikore peti cyo kuza mwiyitirira izina ry'Imana we Ibigwi byanjye TV. Ufite ubumenyi cyangwa ibikorwa ushaka gusangiza abandi watuvugisha kuri nimero ureba kuri screen yawe. Yego, reka twongere tubasuhuze twifurize byiza mwese mukomeje kudukurikira umunsi ku munsi amanywa ndetse na nijoro. Reka twifurize umugisha w'Imana aho muherereye hose mu mwanda zigize isi yacu. Birashoboka ko abadukurikiye ari ninjoro cyangwa se ari ku manywa. Nimba ari ninjoro ugire ijoro ryiza kandi nimba ari ku manywa uze kugira umunsi mwiza. Uyu mwanya rero ahantu twicaye ntago nahabahisha, twicaye kuri Awashi. Ni hano mu Kigarama cya Gisozi ahantu ushobora kubona serivisi zitandukanye. Ukeneye icyo kunywa, ukeneye ufite ibirori ushaka kwakira abashyitsi cyangwa se ukeneye massage, ni ahantu heza cyane bafite abakozi beza bita ku bakiriya. Ni karibu rero kandi ndabizi neza yuko na massage, sauna byose birahari ku buryo busanzwe kandi bw'igitangaza. Uyu mwanya rero muri kubona Prophet umeze ute? Ya turakomeye turashima Imana. Murashima Imana ariko imijugujugu ni myinshi. Imijugujugu ni myinshi. Imijugujugu ni myinshi ariko baca umugani ngo ntago umuririmbyi yaravuze ngo ntago duterwa ubwoba n'ibihinda nka kagoma. Yatwambukije inyanja itukura ntago yabura kutwambutsa inyanja y'amagambo n'imijugujugu y'abapagani batemera Imana. Cyane ko Bibiliya ivuga ngo muri Zaburi ya 180 ku murongo wa 10 hari ijambo rivuga ngo abamu wabo nibo gikarabiro cyanjye ariko abedomu bo nzabakubita inkweto mu mutwe. Yego. Uzabakubita inkweto mu mutwe. Imana izabakubita inkweto mu mutwe. Yego ni Imana. Yego tugwaye ikaze tutarajya muri byinshi reka tugusabe udusengera Imana tubane mu kiganiro turi kumwe n'Uwiteka Imana. Urakoze Imana yacu, uri Imana idukunda, uri Imana ikunda abanyarwanda, uri Imana ikunda abanyamahanga, uri Imana ikunda abadiaspora, uri Imana itureberera twese, uri Alpha, uri Omega, uri itangiriro ukaba n'iherezo, uhereye kera nta uzaguheruka, nta uzagusumba, ingoma niyo warayitsa, uyu Ben umugirire neza, ndetse isi yose ineza amatwi nka Prophet byukura bagirana Noheli, nyihesheje umugisha mu izina rya Yesu, amen. Amen. Prophet Noheli, amakuru imisi meze mute? Amakuru ni meza turashima Imana, turakomeye. Yego, reka duhe ikaze abantu dukurikiye kandi nawe wimvemo ikaze, nge mugiye kwanitwa Ben. Reka dutangire ikiganiro. Nibwira neza yuko umwuka w'Imana yamaje kuza ari kumwe natwe. Prophet Noheli, umuntu utamuzi, Prophet Noheli ni muntu ki? Prophet Noheli ni umusore ariko witeguye kubivamo vuba, wubaha Imana, wubaha abanyarwanda, ucishije make. Mbese ni umusore witegura kubivamo vuba akaba umuntu w'umupapa. Ngira ngo ijambo rivuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Kandi ijambo yahoranye n'Imana. Mu bintu byose byarimwe kuri iyi si nta kitararimwe nawe. Yego. Rero niyo mpamvu nkubwira ngo Prophet Noheli ni umuntu woroshye mu mutima, ni umuntu ukosa akamenya ko yakosheje, ni umuntu woroheje mbese ubana n'Imana, tagira urwango.
ndetse n'umuntu utagira inzika niko nabivuga. Prophete Noheli yitegura kwivamo vuba, ufite umukunzi? Umukunzi icyo nababwira abantu ntabwo noneho nzongera kubura ubwenge ngo murikira abantu umukunzi. Ntabwo nzongera kubura ubwenge ngo murikira abantu umukunzi. Kuko wa mbere niba baramunyangishije, uwa kabiri naba abadayimoni bakagerageza kuba baza kumvangira, urumva gahunda ngewe mfite nta yindi. Gahunda mfite niyo kubatera amatsiko kubukwe buzaba kandi bukaba vuba, cyane ko Imana igiye guhindura ibyari byarananiranye, Imana igiye kubihindura bimeze nk'imisozi igiye kubihirika. Ariko umukozi arahari. Ndakubwiza ukuri rero, ubu tuvugana ndi singo, umuntu wese ufite gahunda yo kubaka agane Prophete Byukura bagirana Noheli. Uri kumva neza? Yego. Kuko Bibiliya iravuga ngo Imana yifatanyije nawe ugitandukanya. Nta wagitandukanya. Ijambo rikavuga ngo kandi buri kigore cyose, ndabivuga nkuko birivuga, abantu batagira ngo ndatukanye, buri kigore cyose kigomba kugira ikigabo cyacyo. Kuko no mu gihe cya Nowa cyagiye Imana irimbuza isi umwuzure, ngo yabwiye Nowa ngo mu nkuge hagomba kujyamo ikintu cyitwa inyamaswa ikajyana muri bitandukanye. Nta nyamaswa y'ingabo hajyagamo inyamaswa y'ingabo hakajyamo n'ikigore. Urumva rero niba Imana itureberera ku manwa uko bwije nuko bukeye, ntabwo yabura kuma umugore nanjye. Yego, Imana yifatanyirije nta wagitandukanya. Uherutse gutangaza mu minsi yashize yuko Pastor Claude ndetse na Pastor Fanny aribo bantu bagutandukanyije na Madame Asia. Abashidode no kuri kwima. Reka nkubwire, ubukwe bwanjye bwishwe na Pastor Claude na Pastor Fanny. None nibo bantu babwishe. Ni gute bagutandukanyije n'uw'Imana yaguhaye kandi Imana ni gute bantandukanyije nawe? Ariko abanyamakuru namwe mugira ibintu byinshi byivuzivuza. Nje ndakubwiye ngo ndumwe mu bantu basenga muri iki gihugu bafite amavuta y'Imana, otasti enemazo brere mando unidra. Ndakubwiza ukuri, ninjye mushumba, ninjye muntu ubana n'Imana gatanu ku kandi. Rero iyo umuntu ashatse gutegetinga ku kintu Imana yavuze ku buzima bwanjye, mpita mbimenya. Ikintu cyabimbwiye nuko nsenga. Mperutse kukubona hano mu rusengero. Bahita kwa Pastor Saviye. Barimo bagusengera bavuga bati Noheli ni umusiribateri, ni umujene, akeneye umugore, akeneye umufiance. Wabyakiriye? Reka tubwire abantu ngo niba bashaka kubohoka, bashaka imbaraga z'Imana, bagana umuntu witwa Pastor Saviye. No muri iyi minsi afite ikintu cyitwa igiterane cy'iminsi 7 kwa Pastor Saviye. Impamvu benshi bari kuvuza muri commentaire ngo kuki wagiye kwa Saviye, ngo nawe uzamugira nkuko wagize abandi bantu. Impamvu abantu bandwanya nuko ngira ukuri. Ariko umuntu wese uhagurika izina Prophete Byukura bagirana Noheli, bamwe bagiye muri RIB, mwarabibonye. Nta muntu wese ushaka gusiga izina ryanjye icyasha uzagira amahoro. Nje ndi umwe mu bantu rero bagiye hariya, arampamagara kubera ko Saviye yemera amavuta yanjye, aravuga ati Prophete Byukura bagirana Noheli nta kosa yakoze, yemerewe gushaka umugore wese ashaka muri iki gihugu utagira umugore utagira umugabo. Kuko arambwira ati cyakora uterese umugore ufite umugabo nta makosa, yaba ari Imana yavuze. Nta muntu wemereye guhagurukira izina ryanjye ngandwanye. Aho se wari gucinya inkoro ngo buri wese azajye kwa Pastor Saviye? Nshinye inkoro so Saviye arantunze. Ntabwo nemera Saviye, ahubwo nemera Imana imurimo niyikora ibitangaza. Saviye abantu bajyaga mu Rwanda, ndi mu bantu bamurwanyaga, havuga ni Saviye afite imyuka mibi. Ariko ngewe nigiriyeyo, umukobwa atazi narahageze, akiri gusenga mbona umukobwa ari baranguye hasi. Numva abadayimoni umuzima atangiye kumuvugiramo. Wa muzimu burindi ngo nitwa ngo Sipesiyoza. Sipesiyoza wa hehe? Ngo Ikibungo. Mupfana iki ndi nyirakuru wamusize mu gisenge, wakoresheje iki umusatsi we. Ndikoreba Saviye ndavuga ngo yibesha mukuru ndiye ko ari binamusiga. Ibyo byose yabikoraga ahagaze ku gatuti undi ari nkiriye muri metero nk'ebyiri. Ndavuga rero Saviye Imana iri muri we ndayitinye, kuko Saviye ntabwo namutinya, ahubwo ndavuga ni Imana iri muri Saviye, kuko Saviye Imana imurimo ikora imirimo n'ibitangaza. Rero ntabwo ari gucenya inkoro, kandi tujye tuvugisha ukuri. Abantu b'iki gihe basigaye bareba izo umuntu akora, yakora ikibi akaba ari cyo batagatingaho. Aposo cyangwa se umukozi w'Imana, intumwa y'Imana Saviye aremewe mu bahanuzi, nge naramwemeye. Uyu munsi itorero barizwamo ni irihe? Uyu munsi itorero mbarirwamo riba mu mutima wanjye. Wari kumbaza ngo usengera hehe cyangwa barurirwa hehe? Uteranira he ahubwo? Nteranira hehe? Niko ari kumbaza. Rero itorero nsengeramo riba mu mutima. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, nshaka kuvuga, ntabwo Imana igituye mu ihema, ahubwo ituye muri twe. Kubera ko impamvu ituye muri twe igendera muri Prophete. N'abantu bose badukurekenye babyumva. Rero naho kuvuga ngo nteranira hehe, ahantu hose bavuga Imana, ahantu bemera ubutatu bwera,
Imana umwana n'umwuka wera aho hantu nanjye ngomba kuhajya. Niba uri umusiramu wemera ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe turasengana, niba uri umukatolike turasengana. Nibyo bintu mbese nta hantu ugira ubaruye hose uratarasa. Ahantu ngira mbaruwe ahubwo mbaza nguteranira hehe, mbarurirwa mu itorero rya ADPR hagana he? ADPR kumukenye muri paruwasi ya Gasaza. Yego, ujya kwa Saviye baguhaye recommandation ujyayo? Ujya kwa Saviye ngo njya kwa Saviye baguhaye recommandation kujyana? Ariko noneho hako se nk'aba bantu mufite ikihe kibazo? Ni ngombwa ngo njye kwa recommandation ngo ngiye kubwiriza ubutumwa hari. Yesu yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwiriza ubutumwa. Abafashwa yego bakemera mubatize mu izina rya Data n'iryo n'umwuka wera. Mu mahama agenga ADPR ibyo bintu birimo yuko umuvuga butumwa waho mu gihe ajya mu yandi matora. Nje ntabwo ndi umwadeperi ahubwo ndi umukristo. Nje ndi umukristo nzahura ndiwe wo mu mutima ukijijwe neza utiyoberanya kandi ndakubwiza ukuri kuyampamagaye. Umva nkubwire utangiye gutuma kandi amavuta amanuka kandi ndabona turi busimbukane nkaguhereza mikrofone yawe kubera iki mbivuze. Oya ntidusimbukane. Nje ndi umukristo ukijijwe buriya nta n'umwanzi ngira nubwo abantu bandwanya ndabariba nk'isekero uzi impamvu nseka. Umuntu wamize Yesu uremewe akamumirana n'imizi akamumira muri wagendera muri we. Yego, impamvu mbivuze ni iyi ninjye muntu utagira urwango kubera iki Yesu aravuze ngo nimuguma muri nje amagambo yajya akaguma muri mwebwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Yego. Zari ni muntu kikuzima bwawe? Zari ahubwo wimbaza ngo Zari abantu naravuze ngo ndifuza guhura na Ariyakuru ndavuga ni Ariyakuru afite ibikorwa nkunda. Yego, umuntu witwara neza ufite imico myiza ndifuza guhura nawe. Dore imbogo yaraje azaririmba bamuhuza na Bruce Melody. Juno Kizigenza araza bamuhuza na Joyeuse. Ariko nabwiye abantu ngo mumuze n'uyu mugaragu w'Imana Ariyakuru baranga birabananira ibyo ndabyihorera. Impamvu mbajije navuze ngo mu Rwanda ndabona sinzi ikibazo abantu bafite cyo kuntera imijugujugu mbishatse mfite uburenganzira bunyemeza kuba najya no kwa Zari. Yego, nkambuka Tanzania n'ahandi hose nkavuga ni we ko numva nagukunze wanyemerera yabyemera nkamushyira mu mago ngahereza Imana icyubahiro. Yego, niyo mpamvu rero nkubashye icyo kibazo mperutse kubona ikiganiro cyavuga uti ubu ngubu noneho ngiye kwerekera muri Tanzania ngiye kure mu Zari. Ako nje njya nkumurira kubabwira mununze mu gihugu mutamfite nje ndi umu diaspora. Buriya yego mu diaspora mu buryo ndi umu diaspora ndi ambasaderi w'Imana kuri iyi si. Icyo ni kimwe. Yego, icya kabiri ninjye muntu w'umu diaspora ujya mu ijuru nkavugana n'Imana ikama makuru nkaza kuyarocingira isi yose. Uremewe kubera ko reka nkubwize ukuri abantu dore impamvu abantu bakomeretse Ben ni ibintu bibiri. Bahuye n'abantu badakwiye guhura nabo barabahemukira. Kabiri bizera abantu badakwiye kwizera. Abantu batinze batereta abantu no kugira ngo batinde batereta Imana. Wowe tereta Imana nikwemera izakwemeza iki abantu. Yego, none se urugero aho umuntu agejeje umunsi akwanga ejo harinza gukunda. Abantu bakomeye amashyi Dawidi amaze kwica Goliyati ni nabo bamuhindukiye bamutera amabuye Sawuli. Ariyo mpamvu mbwira abantu badukurikiranye baturyarya ko noneho nje ntandyarya nyikeneye mu buzima bwanjye. Yego, niba bahindukiye bamutera amabuye Sahura mumereye nabi. Rero aho umuntu agejeje umunsi akwanga ejo harinza gukunda icyo kintu mukimenye. Ikindi ngiye kubwira abantu kugira ngo babyumve neza babyumve. Ngewe nka profete byukura bagira Noheli. Yego, profete abantu bavuze Imana nabi Imana bayihindura kujya kumva nk'umuhanuzi araje ngirabishe ngirabarimbuye. Niko iyi Mana muvangira barimbuye niso ni mwene wanyu yigiye irabatuma biriba ngo mwabana b'inshiramwe niko ijambo ry'Imana rivuga. Ntabwo ntokanye uri kumva neza. Irindi jambo rikavuga ngo Yesu yabwiye Petero ngo yaramubwiye ngo mva inyuma Satani. Ntabwo yabonaga Petero ari Satani ahubwo yabonaga umubi yamaze kumwinjira atokesha umubi wari uri muri Petero. Arangije aravuga ngo Pawulo yaravuze ngo inshirima Pawulo babandi bategereza ko ari bupfa kindutse cyangwa kenyutse ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyabaye barahindura ngo ni Imana. Bavuga ngo niba ari tatu duwati polipole muzatwemera gake gake ariko muzatwemera ko Imana iri muri twebwe. Yego, reka tugane ku kintu cyitwa indimi. Indimi zimeze gute? Indimi zivugwa n'abahanuzi. Yego, umuntu bita Manase umuzi? Manase ndamuzi. Yego, hari akavido getse gusohoka arimo asemura indimi. Zira ntabwo ari indimi z'Imana ni indimi z'abadayimoni ni imyuka mibi. Wabitandukanye ariko izi ngunzu reka nkubwize ukuri nje nzabivuga najye natazabivuga. Izi ngunzu zahagurukiye konona umuzabibu. Manase Imana yanabayo
uzi ahubwo Manase azaze musengere uzi impamvu nzamusengera Manase wita pasiteri azaze ariko pasiteri yimitswe nande Manase nturi pasiteri ndabikubwiye wimitswe nande Manase yimitswe nande we avuga ko buriya nabonye kira kiganiro ndavuga n'abazimu bavuye ikuzimu bahagurutse karakana ahubwo gafite ibisazi wowe urigana umwuka wera nta muntu ujya wigana umwuka wera ngo uhimbahimbire kira cyaho buriya Manase yakoze n'uriya mwana bakita gutuka umwuka wera cyamaye kandi gutuka umwuka wera ntibibabarirwa warakenyuka ahubwo Imana yaragukubita urushyi ukajoga inyo nka Herode bivuze ngo babuze ijuru abantu batazaba abantu ibintu bari gukina byo barabizi bazi ibintu Imana yakoze ejo bundi ibintu yakoreye Nebukadinezari yamwohereje mu ishyamba ajya kurisha imyaka iyo uzi ibintu yakoze kwa Ntamani bazi ibintu Imana yakoreye witwa Sawuli kira cyaha bakoze nicyo kwiyitirira umwuka w'Imana utabarimo ndetse no gutuka umwuka w'Imana ikimenyimenye kugira ngo wemere ko ndi umuhanuzi Manase ibi nabyumva abazimu bazamutera zanuke nimuvuga ko ari pasiteri se ubu pasiteri bwe muzabubona icyo ni ikimenyetso we peti cyo bikore peti cyo kuza mwiyitirira izina ry'Imana we Kibana yo we peti nongeye mbivuge musubire mujye kwihana bivuze ngo kugira ngo tumenye yuko ari abadayimoni bamukoreshaga azaza nyatake kandi muzabibona kandi ubundi Bibiliya ivuga ngo iki kubana kwabo kwiza barahugurana yagakwiye kuza bati profete nakandi buri nguni nababwiye ngo iki narababwiye muze mwicare mushyira ivi hasi tuzamura Imana ya Isiraheli mbasengere bari mu mwuka mubi w'abadayimoni barampamagara ariko nageze ivuga butumwana biti Rubavu yego ahantu bitazamahoko yego narabimenye ko wari ufite urugendo bivuze ngo ubwo uri muri Kigali noneho bazaza bazaza vuba nabonye yariyogosheshe za dread wavuga sinabimubwiye se naramubwiye ngo kuraho ishyamba ryose Uwiteka agiye gukorana nawe yego buri kane bivuze ngo yaciye bugufi yaremeye ariko atemera aho umwuka wera yageze ntabwo nta muntu wigira ikigenge iyo ugize ikigenge nka buriya Imana iguhagurukiriza umuntu witwa nde Dawidi oya na Pastor Justin yashatse kwikomeza birangira bimwe bitangiye kumusohoraho akora impanuka byagiye bigaragara ku makamera cyangwa se kuri iyi mihanda tubaho hanyuma ni igiki wabwira Manase cyaza kumufasha muri urugendo rw'ibitari byiza Manase ntago ari byiza kwiyitirira icyo utari cyo nturi umukozi w'Imana ziriya ndibeho mwicaye mukazihanga ukajya uvuga ngo Uwiteka araje ubeshyera Uwiteka we ngo niwe wavuze mana ukeneye kongera kubyarwa bwa kabiri ukabatizwa ukajya muri Yorodani kandi mu kukubatiza kwawe uzasame unywe n'amazi basengeye kugira ngo muri hajya havamo ibintu bizima yego ayo mazi asengerwa nande ni wowe cyangwa nundi wari wese ninjye muhanuzi njyenyine niko nakubwiye yego ntabwo ndi boye nka Eliya avuga ngo ninjye muhanuzi usigaye ndi mu bahanuzi batarapfukamira Bayali ndi muri bya bihumbi 7 ubu abantu bari kutwumva bavuga ngo wowe n'akazi kanyu fa kuba Uwiteka nyemera ariko abantu banziza ko nshyira ibintu byose nkabishyira hasi hari n'ikindi yego ninjye uzamusengera noneho yego kuko ari njye wagize iyereko nta wundi mushumba wageze ugira iyereko ngahaguruka ariko umupira aho warenge niho urengurirwa yego hamaze iminsi training saga zawe na nibishaka bigaragaza ko rwose mudacana waka uyu munsi ikiganiro cyasohotse kigaragaza yuko uri ku ruhande rwe umuvugira ntabwo ndi ku ruhande rwe ahubwo Imana yamuntumyeho nibishaka ni umwe mu bantu njye ubwanjye nitwariye muri RIB yego abantu barabizi ngo yaranarize atarirase erega ibyifu yigira mu mazi ntago ari byo yigira ku ipana ni ukuri kwiyamamagaye urugero uyu munsi sinamuvugiye suko nibishaka turi inshuti nta nubwo yabona ibyampa nje ndi umuhanuzi w'ukuri uvugisha ukuri we n'ubinyoma ibyo ntago mbizi ariko uyu munsi nuko na muri kisi yose iki ukuri uriya mukobwa bamuzaniye uriya mwana suwa nibishaka nasenze Imana irambwira kandi nge sinjye mbagamira ntabwo ndi umufana wa Rayon Sport sindi umufana wa APR ndi umufana wa Kristo yego niyo mpamvu njyewe naje kuko Kristo agendera muri nge naje nabonaga ibintu batangiye kubizamura babigira ibintu biri fight Imana irambwira ngo genda ubishyireho umufuniko mwana wanjye yego Imana suwa nibishaka kandi nibishaka nawe ibi ni ibimenyetso by'uko agomba kugarukira Imana akasenga bikamusatiriza mu kugira gute mu guhura n'Imana
ariko ni ukuri ko Imana abantu barabizi niba ishaka sinjya muvugira sinjya muzana bitewe n'amafuti yari afite muri iyi minsi ariko Imana yambwiye kuri ya mwana atari uwe icyo nacyo ndagishubije aramutse aje akemeza yuko umwana ari uwe wabigenza ute niyemeza ko umwana ari uwe ubwo icyo gihe nziyambura umwambaro bwa profete ntabwo nzongera guhanura niba ishaka nakemeza yuko umwana ari uwe nazi icyo gihe navuga ko ari uwe koko nziyambara umwambaro bwa profete nzawiyambura yego reka tubitega amaso ndetse n'amatwi kuko ntekereza yuko n'icyo kiganiro ashobora kuba atarakibona kuko nta masaha abiri ashize gisohotse ariko ndizera neza nashidikanya yuko ari buze kukireba naza agahamya yuko umwana ari uwe Profete Noheli aratayambura umwambaro bwa profete avuga yuko atakiri umuhanuzi muri iki gihugu ubwo urimo uzarwanyereye oya ntabwo njya nyerera nta na gahunda afite yo kuza kwicuza kuri kamera kubw'iki kintu nahanuye Imana yanyeretse Pastor Claude ni muntu ki mu buzima bwawe rero Pastor Claude ni inshuti bisanzwe nkuko n'abakozi w'Imana nawe akaba ari umukozi w'Imana mwemera nk'umupasiteri bisanzwe nta bindi bintu nta kindi kirenze kuri nge nawe benshi bavuga yuko ari manager wawe ariko manager wanjye kamanaginga urugo rwe akamanaginga umugore we n'abana aramanaginga ngende mwiranga muntu yiwe abantu mwese mumbabarira iki kintu mu cyumba ntabwo Claude ari manager wanjye ntaga ngaburira simbiwe sindariwe ntabwo nywa amazi yampaye sintoga ibyo yampaye yego Prophet ntago ndi bujye muri byinshi reka nkushimire hanyuma nk'umwanya nkumvuge ngo nimba hari igisigaye ku mutima wawe wabwira abanyarwanda cyangwa se hari ikimana yagutumye ku badukurikiranye wakibagezaho icyo nabwira abantu ni ukubabwira ngo abantu bari kunziza ukuri muri iyi minsi kuko ndi kuvuga ukuri kandi nkagushyira ku mugaragaro urugero nk'umuntu witwa Jack Imana yamaye ubuhanuzi njyana ubuhanuzi bwe ndamubwira nti Jack kubura umukobwa mwiza icyambere si ukujya hariya ngo wambure ubusa wambare nabi wiyandagaze kandi biravanga muri insengero zanjye reba niba urusengero rw'Imana iyambike neza wirimbishe ureke kujya kwigara kwambara nabi go kugira ngo ureke abantu ko bagukunze yego Jack nawe byo nagiye mbona comment yagiye ashyira ku kiganiro wari wakoze umuburira aza kwita ingegera kwita ko nawe uri ngo ndi umutekamutwe ariko nta kibazo nzababwiza ukuri nimubabara muzihana kugira ngo abantu babashime ese buriya wakemera guhura na Jack mu kiganiro njyewe nta muntu tutahura umuntu wese wumva ashaka kumva impano impuguro na kosori agashaka kumva yemera umwuka wera azaze duhure kuko nje ntabwo nizamura ntacyo ndicyo ahubwo izina ry'Imana niryo nzamura yego Prophet turagushimiye murakoze cyane Imana ibahe umugisha Yesu Kristo abagirire neza Imana ibahe umugisha murakoze ese ubu washobora kwibutsa abantu ahantu twari duherereye numvishe muvuga ngo duherereye ahantu bita ngo ushaka ko mbabwira abantu abahita awashi house bari uherereye ngahantu bita mu Kigarama ni izina nyeri rigoranya ariko mu Kigarama cya Gisozi no kuvuga ngo abantu bageze beretwari uhita umanuka uyu muhanda usa nk'ujya nkugana za Karuruma Mvura yego ariko ugeze ngo Kigarama ku gataje kwa Fande no kuvuga ngo tera amaso haruguru awashi yego ni hiri bafite massage bafite amacumbi mbese bafite icyo kunywa ufite abashyitsi mbese ushaka yuko abantu bawe anniversaire ibirori ubukwe wavuye mu murenge ahantu wasohokana abantu heza honyine ni muri Awashi House sauna parking ihagije nibaze bagane aba bantu babakire babahe service nziza ndetse zibereye reka rero dushimire n'abantu bari badukurikiye ndetse nawe byo kurabagirana Imana murakoze cyane Yesu abaho umugisha imbaraga z'Imana zibane namwe wenda ijambo rya nyuma wifuza kuvugana nanjye ni 0780 52 Imana ibaho umugisha mwari kumwe na Prophet Noheli kuri kamera ni Ben nkuko mumenyereye murakoze yego ariko si ijambo rya nyuma ahubwo ni ripfundikira ikiganiro twari turiho kuko uzafite n'andi menshi uzagenda uvuga reka twibutse abantu kuri subscribe ndetse share na comment batubwira uko bagenda bayibona ndetse n'ibyo wifuza ko utatwazabazanira ciao ciao